Kubakiranirwa bazata amafaranga mu mihanda azaboneka ahantu hose kuko yabereye imigisha atuma batihana. Uwo munsi bazajugunye ifeza mu nzira n'umuzazire hanirihumye atakamba nkabona ubugingo nibwo bwatuma agererwa. Uwo munsi bazajugunye ifeza mu nzira n'umuzazire hanirihumye atakamba nkabona ubugingo nibwo bwatuma agererwa. Kubirana kwifuza ubugingo bizumvikana ahantu hose bazajarajara hirya hino bashaka ubutumwa ntabwo bazigera babubona kuko mbere babugenzaga bazajyana Kurirana kwifuza ubugingo bizumvikana ahantu hose bazajarajara hirya hino bashaka ubutumwa ntabwo bazigera babubona kuko mbere babugerezaga bagatanga ibyaha bafite byose bizaba ubusa busa. Bazajugunye ifeza mu nzira n'umuzazire hanirihumye atakamba ngo abone ubugingo nibwo bwatuma agererwa. Uwo munsi bazajugunye ifeza mu nzira n'umuzazire hanirihumye atakamba ngo abone ubugingo nibwo bwatuma agererwa. Amafaranga nta bugingo afite ahubwo ni ibikoresho byo mu isi. Amaraso afite ububasha bucungura umuntu nimushakashaka Imana Data niyo n'ibindi muzabyongerwa. Ubutunzi bw'isi n'ubukire bizaba ubusa busa. Amafaranga nta bugingo afite ahubwo ni ibikoresho byo mu isi. Amaraso afite ububasha bucungura umuntu nimushakashaka Imana Data niyo n'ibindi muzabyongererwa. Ubutunzi bw'isi n'ubukire bizaba ubusa busa. Uwo munsi bazajugunye ifeza mu nzira n'umuzazire hanirihumye atakamba ngo abone ubugingo nibwo bwatuma agererwa. Uwo munsi bazajugunye ifeza mu nzira n'umuzazire hanirihumye atakamba ngo abone ubugingo nibwo bwatuma agererwa.